Sanza taru muna sazari satani atujem. Satani alaje mo gutani. Nange byancanze gose urabona umuntu uzema kora bintu nkabiriya. Biriya nako ari umucyonyarwanda rwose. Ntago ari umuntu muzima na umuntu muzima akora ibintu nkabiriya. Nyine abamurongwe bahita baburira moto ngo barigendera. Bari bangaye? Ngo bari babiri ariko urabona ibi ngibi. Ntago ari ibintu bikwiye umucyonyarwanda ngo bari abasore. Uyu mukobwa yaje gufata umwanzuro wo kwambara ubusa buri buri. Yanga no gusohoka muri kano kabari yanyweragamo ngo nyuma yuko ari yasohokanywe n'abagabo babiri bakamunywesha ubundi bakajya kumusambanyiriza mu bwiherero bamara kumusambanya bagafata moto bagakuramo akabo karenge ngo ntana yo gutega moto bamusigiye ibyatumye asaba ko nyirakabari ngo agomba kumuha amadolari ijana bitaba ibyo ngo nawe ntasohoke hano bano bagabo bamusohokanye nyirakabari kuri mikoro za BTN TV umvuka bitangaza. Baje arabagabo batatu n'umugore umwe bageze hano banyaka inzoga ndazibahereza ba inzoga z'ibihumbi bisaga icumi noneho barangije asohokana n'umugabo bazanye umwe muri abo ngabo batatu bageze hano hanze sinzi ibintu bavuganye barandembuza ndi muri kontwari nje arambwiye ngo nimwerekeze kuri wese tugezeyo nge ndagaruka hashize iminota itanu uwo mugabo aricaye mwana nawe ahita yinjira ahita amusangayo bagarukanye bageze hano barashwana sinzi ikintu bapfuye arangije ahita amubwira uti kwanza gukama ngo nitike itike yanzanye ngo itike igomba kunsubiza ikibagabaga ngo nihonge na ukuntu bigaragara ubanza yamurongoye kuwo mugabo nawe ahise acikaye ahita yigendera ahise avuga ngo agiye gukuramo imyenda ngo kuko ngo n'ubundi ngo barongoranye ngo n'ubundi ngo iyo myenda ngo n'ubundi ngo batayambaye ibyo byibingibi rero imyenda yose ubungubu yari yayikuyemo turongera turamwambika none yongeye yayikuyemo. Ahubwo ikibazo bafite ngo nicyo ngo arashaka ngo ibihumbi ijana. Ibihumbi ijana. Ibihumbi ijana ashaka ni iby'iki? Ngo nibyuko ngo bamurongoye. Uyu mukobwa ku ruhande rwe yirinze kugira byinshi atangaza ahubwo avuga ko ngo yakubiswe kandi icyo ashaka ari amafaranga. Banjugunye abana bana hano mu mwobo. Genda mu bivugo. Aho bagabo wari ubazi? Nibwo nazi zo yose. Tchau, babana yano na kubiswera. Eh, fruta ne bukwa kuko kwa byinde. Kureba mbaba. Ye ba re bukwa kuko kwa byinde. Ndio kubise. Ara ga kubise ne mudo. Abaturage bakomeje kumuha inkwenene. Ibyo tubonesha amaso yacu nibyo twumvisha amatwi ubwabyo biragaragaza yuko urubyiruko nta hantu rurimo kwerekeza. Ababyeyi bati uyu mukobwa ataye umuco ndetse aranadusebeje cyane kuko ibi bintu rwose bigomba kujya muri leta uyu mukobwa ntabwo bikwiye kuri ako yambaye ubusa ari kuduteje agaciro ari kuduteje agaciro abo baryamanye uwo baryamanye nawe ari hehe ngo yagiye twe twaje tureba yambaye ubusa yagiye twaherena kare tumuhendahenda arabyanga tumiwe tumiwe ubijwe n'iki sanza atari umuntu ahubwo sanza ari satani yatujemo. Satani alaje mo gutani. Nange byancanze gose urabona umuntu uzema akora ibintu nkabiriya. Biriya ntago ari umucyonyarwanda rwose. Ntago ari umuntu muzima na umuntu muzima akora ibintu nkabiriya. Ntabwo umuntu afite. Ibyo yakoze bidakwiye ni ibi. Gose umuntu yagenya umuntu yakuyambura hagati y'abantu kuriya. Ntago bya nge byancanze. Oya batubwiye ko bamubonye nyina shoka muri wese yahoze anywera maho ngaho. Bigera ubwo noneho avamo aza yambaye ubusa ahita yambara ubusa nyine abamurongoye bahita baburira moto ngo barigendera. Bari bangaye? Ngo bari babiri ariko urabona ibi ngibi ntabwo ari ibintu bikwiye umuco nyarwanda ngo bari abasore. Bari babuze yo gukodesha shambure wenda ntawamenya. Shambure ntabwo ihenze. Uriya mukobwa muramuzi se? Oya ni uko twamubonye kuriya ntabwo tumuzi. Ntabwo tumuzi. Ngo shambure zirahenze? Abandi bati uyu mukobwa ni umunyamitwe. Kuko ubona ko ari umujura icyagamije ari amafaranga ni gute umuntu w'umumama se yambikaga ubusa imbere y'abantu ntago bibaho
uriya muntu bamwige bagende bamucumbikire hari ya niko bimeze yadusebeje bikabije umuntu w'umubyeyi nkuri yakiyambika ubusa yakagombye kugira ngo aduhe urugero cyangwa ruha abana batoye ubuyobozi bwa kagombye bukagira bukabyigaho bwarangiza bukaba bumucumbikiye akabanza akambikira ubwenge kugiye buriya ni umushinga bibyo yize gukoresha amafaranga arya amafaranga y'abagabo eh buriya ni ukuvuga ngo yakoze gahunda n'umushinga yakoze ni business kwavuga ngo asohoka ruko ngo ubuyobozi bwaje ngo bafashe ngo sandurale ngo ariyo bamuhaye numvaga ko ari business yakoze adukoresha isoni cyane numvaga ajye kubwanje namukubita aha haje guhinguka imodoka y'umurenge wa Kigarama harimo polisi ndetse n'izindi nzego z'umutekano ubundi bamutwara muri iyi modoka y'umurenge kugira ngo ajye kuba yakurikiranwa n'ubuyobozi bitewe n'uko abaturage bavugaga ko ibyo yakoze ari amahano. BTN TV mu murenge wa Kigarama mu karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valens Papi. Aba ni abaturage bakora ubucuruzi bw'amavazi mu murenge wa Gatsata mu karere ka Gasabo baratabaza umujyi wa Kigali bawusaba kuwaza ukabarenganura ngo dore ko bari kwimurwa n'umurenge wa Gatsata utarabateguje ibyo bafata nk'akarengane ngo dore ko mu gihe ahangaha bari gukorera bashyizwe n'umujyi wa Kigali bo bakaba bibaza impamvu atari uje kubakura cyangwa ngo bahereze integuza. Aba baturage batangarije BTN TV mu mubabaro mwinshi bimwe mu bikomeje kubakoma mu nkokora mu iterambere ryabo ntibagwema kugaragaza ko irisiragizwa rya buri munsi babimura ariryo rikomeje kubatera ubukene ngo dore ko amavaze baba bateze amafaranga ayitwa manini aba yagiye amenekera muri uku kwimuka kwa buri kanya. Ikibazo dufite nuko ibintu byacu bari kubyimura bategeze batubwira inama batugisha inama y'ukuntu tugiye kubyimura ibi bintu tukabijyana aho umva bashaka umva naho babijyanye deja muri aka kanya ni mu gishanga imvura iguye amazi aruzura ni nyuma y'ayandi mavaza n'amavaza ari hano ikibagabaga y'amasima ese twebwe n'ibivaza yacu icururizwa hano ku muhanda ivaze izacururizwa mu gishanga gute umukiriya azayisanga mu gishanga gute hari ibintu byacu byamenetse mwatubariza umuyobozi w'umujyi wa Kigali waba waratuzanye hano ukuntu hadashize n'amezi atatu kuba tutari twaniyubaka ibintu byacu byaramenetse hanyuma bikageza nonona ahangaha muri aka kanya hagiye kumeneka ibindi ese ubwo bibaza ko twebwe ibyo bintu ko twabikoze bikaba byangirika kwangirika kwabyo nta kintu na kimwe bavuga ngo baraduha wenda ingurane yabyo twabisize hariya turasaba umujyi wa Kigali ngo turenganireho niwo watuzanye hano uburyo bukozwemo ubunona biradutunguye ubwo byaje uyu munsi uyu munsi twebwe mu bana b'amavaze bazanye ahangaha ntabwo twari tuzi ko tuzava hano kubera umujyi wa Kigali niwo watuzanye hano bivuga ngo rero niba aribo batuzanye ahangaha bagakwiye kuza bakatubwira ngo nimuze tubereke ahandi ku muhanda mucururiza bya bikorwa byanyu nk'uko n'ubundi bari batuzanye hano ku muhanda katubaza ati ahantu murahashimye ntiturahashimye turumva nta kibazo nibivuguruze ku itangazamakuru bavuge nta mabwiriza twabonye yo guhava gusa twagiye kubona tubona imodoka ziraje kuko umujyi wa Kigali niwe wari kutubwira ko tugomba kuhava kuko ari nawe waduhaye ibibazo byose nibo tubibwira twanabahamagaye turavugana batubwira yuko bagiye kubikurikirana bigaragara ko batazi n'ibyo ari byo tujya kuza ahangaha muri Gasyata twari tuvuye hariya kuri etegisiriwe batuzana mu Gasyata umujyi wa Kigali niwo hatuzanye batubwira ko nta wundi muntu uzahatuvana dore ko badusobanuriye ko umuntu uzaza kwadukura hari inyandiko tuzagirana akatwereka aho twimuriye kugira ngo n'ikindi gihe bitazongera kutubaho umujyi wa Kigali udusiga ahangaha rero ntabwo ibingibi byarimo byo kuza kutwimura ahangaha buri munsi badusimbura naho ubwo rero na n'ubu kugeza isaha nta buyobozi bw'umujyi wa Kigali twabonye nta n'ubuyobozi bw'akarere twabonye twe turi kubonana n'ubuyobozi bw'umurenge wa Gasyata twe twateganije ko ari ubuyobozi bwa Gasyata bwateganije kutwimura ubwo rero hagatangwaho turasaba kurenganurwa n'umujyi wa Kigali turasaba kurenganurwa koko kuko turarenganwa niba bafashe ibintu bishorwa amafaranga ko nta muturage ushobora kuva hano ngo ajye kugura ikintu hari ajye kugura ikintu mu gishanga hano hatari umuhanda nta n'umuhanda unahari nta kayira nta modoka yagerayo
ubwo rero twasaba kurenganurwa kuko batuzanye hano batubwira ko tugomba gucururiza hano kuko araho bari badukuye badusezeranyije ko tugomba gukorera hano ku murongo wa telefone tuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gatsata Murebwayire Alphonsine yatangarije PTN TV ko icyo ngicyo atari ikibazo ahubwo ari itegeko ryashyizweho n'umujyi wa Kigali atari ahangaha mu Gatsata gusa biri gukorwa hanyuma nkuko amavaza ari kwimurwa ku mihango n'ubundi bimurwa bashyirwaho abandi bariho bajya by'umwihariko abo bantu bakaba bariho bahabwa na support ni ukuvuga ngo cost ya transport cost ya manpower ni umujyi uriho ubikora kuba ari umurenge uriho ubikora rero umurenge n'umujyi nabo bitandukaniye ni institution imwe umurenge ubikora mu izina ry'umujyi kibazo rero twe ntabwo tugifata nk'ikibazo kuko ni ugushyira mu bikorwa iby'umujyi waragenewe ahantu bigomba kuhakorerwa ko batategurwe guteguzwa barategujwe byari bimaze n'igihe ndetse kandi noneho twaberetse imihanda igomba kwimurwamo ibyo bikorwa twaberetse aho bagomba kujya turababwira bahasure kugira ngo batubwire ngo barifuza kujya he muhagenwe igihe kigeze bariho barimurwa ubwo rero twakora ibintu tutabamenyesheje kandi noneho kubimenyeshwa kundi ni uko n'aho banyura hose barabona ko ibyo bikorwa biriho bikorwa mu mujyi wose ariko rero ntabwo abayobozi bakora ibintu batamenyesheje abaturage baranabamenyesheje Aba baturage ntibahwema kugaragaza ko ahangaha bari kwimurwa ari aha gatatu bari bashyizwe ibingibi bakaba babifata nk'aho gukoma mu nkokora imikorere yabo ngo dore ko uko bari kwimuka buri munsi amavaze arushaho kumeneka Njye ndi Imanishimwe Pierre BTN TV Rwanda I Kigali